murakaza neza na none ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Ndabasuhuje abakunzi bacu aho muri mu bice bitandukanye, ndabasuhuje mwumve ko mbasuhuje kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza n'abatameze neza. Turabasengera buri munsi, Imana izajya ibafasha mumere neza. Rero uyu munsi nabategura ikiganiro kigufi cyane cy'uburyo ki ushobora guteguramo akaji wibereye mu rugo, cyangwa se umutobe w'ibinyomoro, niko nabyita tushyize mu Kinyarwanda, cyangwa se ji y'ibinyomoro. Turaza kwifashisha ibinyomoro nk'uko muri kubibona, tuze kwifashisha agatangawizi kugira ngo ji yacu ize kuba ifite uburyohe, ukuntu ifite n'impumuro nziza kurenzaho. Niyo mpamvu ya tangawizi, kandi tangawizi ni n'umuti, murabizi. Tuze kwifashisha n'amazi nk'uko muri kuyabona, na blender nk'ibisanzwe. Rero tugiye gutangira, iyo ugiye kubagezaho iki kiganiro, nitwa Josiane Iradukunda. Reka dutangire. Aba yaciye wenda mu nganda nayo ni meza, ariko nyine uramutse ushoboye kukikorera niko aba ari keza cyane ku buzima, kuko kaba kakiri fresh cyangwa kakiri umwimerere. Rero mwakoze kubana natwe, Imana ibarinde. Bye na ubutaha.